Haleluya, haleluya, shalom, shalom. Kuri mwese abakunzi ba programs za menyu kuri abari mu Rwanda, abari mu mahanga turabasuhuje. Iyi ni ya gahunda yo kwatura ubutsinzi. Uyu munsi turashingira ku cyanditswe kiri mu Baroma 16:20. Aratubwira ngo Imana nyiramahoro izamenagurira Satani munsi ibirenge byanyu bidatinze. Ubuntu bw'umwami wacu Yesu bubane namwe. Ubuntu bw'umwami wacu Yesu Kristo bubane namwe. Amen. Hano rero turakuramo ibintu nka bitatu tugenda twatura tushyira mu kirere cyacu. Reka rero dutangire kwamamaza ubwo butsinzi tubona muri iki cyanditswe. Urasenga uvuga uti ndamamaza ku Imana yanjye ari Imana y'amahoro. Mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti bimenyekane hejuru mu ijuru ku Uwiteka ari Imana impesha kuba amahoro. Menyekane kuzimu ku Uwiteka ari Imana impesha kuba amahoro. Menyekane ku butaka aho mpagaze ku Uwiteka ari Imana impesha kuba amahoro. Ndamamaza ko ngoswe n'amahoro Imana itanga. Mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti ndamamaza ko nambaye amahoro Imana itanga. Ndamamaza ko ngendera mu mahoro Imana itanga. Ndagendera mu mahoro Imana itanga. Ndamamaza ko nuzuye amahoro Imana itanga. Abaroma 16:20. Ndamamaza ko aho ntuye hagoswe n'amahoro Imana itanga. Ndamamaza amahoro Imana itanga aho nkorera. Ndamamaza ko Satani ari ukumenagurikira munsi ibirenge byanjye nonaha mu izina rya Yesu. Ndamamaza ko ndi umutsinzi. Satani n'abamukorera bari munsi ibirenge byanjye nonaha mu izina rya Yesu. Ndamamaza ko ntavogerwa. Ibicaniro biramya Satani bimenaguriye munsi ibirenge byanjye nonaha mu izina rya Yesu. Ndamamaza ko nkomeye. Imimo y'umwanzi Satani ihinduye ubusa munsi ibirenge byanjye nonaha mu izina rya Yesu. Ndamamaza ko nkomeye. Oh, haleluya. Ndamamaza ko nashyikirwa nakorwaho. Imigambi y'umwanzi Satani imenaguriye munsi ibirenge byanjye nonaha mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Abaroma 16:20. Ndamamaza ubuntu bwa Kristo bufatane n'amazina yanjye ahinduka amazina akomeye. Ndamamaza ubuntu bwa Kristo bufatane n'amazina yanjye ahinduka amazina yamamaye, amazina amenyekanye. Mu izina rya Yesu ndamamaza ubuntu bwa Kristo bufatane n'amazina yanjye ahinduka amazina y'umugisha. Oh, ndamamaza ubuntu bwa Kristo bufatane n'amazina yanjye ahinduka amazina ariho igitinyiro cy'Imana ishobora byose. Ndamamaza ubuntu bwa Kristo bufatane n'amazina yanjye ahinduka amazina atavogerwa n'intumwa za Satani. Oh, haleluya. Ndamamaza ubuntu bwa Kristo bugwire mu buzima bwanjye bumpeshe ibyiza ntavunikiye. Ndamamaza ubuntu bwa Kristo bugwire mu buzima bwanjye bumfungurira imiryango ikomeye. Ndamamaza ubuntu bwa Kristo bugwire mu buzima bwanjye bufunge kuzimu bumfungurira ijuru. Oh, haleluya. Izina rikomeye ry'umwami wacu Yesu Kristo. Ndamamaza ubuntu bwa Kristo bugwire mu buzima bwanjye buhamagara imigisha yanjye iri kure inyitabe. Ndamamaza ubuntu bwa Kristo bugwire mu buzima bwanjye dosiye zanjye zimpesha gukomera zibukwe n'Imana nyiribihe. Oh, haleluya. Ndamamaza ubuntu bwa Kristo bugwire mu buzima bwanjye dosiye zanjye zimpesha ibisubizo by'amasengesho zibukwe n'Imana nyiribihe. Ndamamaza ubuntu bwa Kristo bugwire mu buzima bwanjye dosiye zanjye zinkandagiza ku musozi w'umugisha zibukwe n'Imana nyiribihe. Oh, haleluya. Ndamamaza ubuntu bwa Kristo bugwire mu buzima bwanjye. Ubuntu bwa Kristo bugwire mu buzima bwanjye dosiye zanjye zimpesha ubuhamya bushya zibukwe n'Imana nyiribihe. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen.